Kamiri nditoma umwe mu kinyi bakungufu mu Rwanda avuga ko ibyo kurya byari byarabanye bikeya muri ibihe byo kwinikiriza cya COVID-19 ndetse na sport bakoreraga mu ngo ziragabanuka. Urumva ko wakoraga sport ukava muri sport ukababura atayenerije batayenerije nyinshi cyane ukababura ikintu cyo kunywa kintu cyo gushyira mu gifu. Urumva ko waratekerezaga cyane ukumva ko kubyuka mu gitondo cyose uri muri sport bacikaga intege ariko nk'ubu ngubu cyo kurya kibashe kuboneka uzajye muri sport urumva ufite icyizere urumva kuri kubaka umubiri. Umuyobozi wungirije w'ishyirahamwe ry'umukino wa kung fu mu Rwanda Richard Makuza avuga ko bari bafite umubare munini wabari bagaragaje ko bafite ikibazo cy'ibyo kurya. Dufite ama club agera muri 25 ariko 23 niyo yagaragaje abantu bakoze igenzura cyangwa assessment. Buri club igende itwohereza abababaye kurusha abandi. Rero dufite abakinnyi bagera muri 402 twabonye ku maliste dufite. Ubwagezaga inkunga y'ibiribwa ku bakinnyi bakungufu mu Rwanda, Ambasade y'Ubushinwa mu Rwanda Rwanda yavuze ko itanzwe mu rwego rw'ubufatanye busanzwe hagati y'ibihugu byombi. As you know, kung fu is an important cultural bridge linking our two great countries. Nkuko mubizi umukino wa kung fu ni ikiraro gihuza ibihugu byacu binyuze mu muco. Ndabizika benshi muri mwe rero mwakoreraga imyitozo mu ngo zanyu mu rwego rwo kwirinda ikirozo cya COVID-19. Twese turemeranya ko ubuzima bw'abaturage aribwo buza mbere y'ibindi. Abashinwa n'abanyarwanda bashyize hamwe muri ibi byo kurwanya ikirozo cya COVID-19. Ubushinwa bwifatanyije n'abanyarwanda kandi buzakomeza gutera inkunga u Rwanda. China will continue to provide the support to Rwanda. Umunyamabanga uhora muri Ministeri ya Siporo Shema Mahoko Didier yashimye uburyo Ubushinwa bubafasha muri uyu mukino. Mu myaka 5 ishize federasiyo imaze nibura kubona inkunga mu nzira zitandukanye yahawe n'igihugu cy'Ubushinwa mu mahugurwa y'abatoza, mu mahugurwa y'abakinnyi, ariko noneho bikagira naho noneho banafasha n'amarushanwa aba mu gihugu hano rituma n'abantu cyangwa se abakinnyi mu mikino cyane nk'uwa kungufu batera imbere. Abakinnyi ba kungufu bagiye inama yo gukomeza gukora imyitozo mu rugo kugira ngo urwego bari bagezeho rudasubira inyuma ariko bubahiriza amabwiriza yo kwirinda no gukumira icyorezo cya COVID-19. Butare Leonard mu mujyi wa Kigali.